Buriya rero cyo nari ngarutse tugira nyine cyaho icyo nari nacemeye. Ariko rero banza umuhe amafaranga nje kuyabika. Amafaranga ndari ikibazo guca njega nari gusaguha gari kugenda gari kumeneka. Kariya. Uretse nyaguhereze. None se utari gutinga ngo tugere mvangaha? Oya, nginze ahangaha abaturanyi babona yuko ko nakinze. Ahubwo reka tujira mu cyumba, ntiwaheze. Icyumba? Mu cyumba nyine naheze nsana muri salo. Kugira bandemere mweyo nzora nubwo ari iyanje. Turamo nta muri salo, tugendera mu cyumba. Ntabwo tugenda. Kamva kukwizera ariko. Nta kibazo. Ariko ma, uzi n'ikindi? Ni igiki se kandi? Ubu ngubu navuye imihanda natuyicana hasi. Ngo ngwiki? Nanga camwikoreye kimutura hasi, wasanga cavunye umwana w'abandi. Wabona camwishe. Ndibagere uza kwiyama kuko itajya gutura abana b'abandi hasi, nje sinone sinabigutumye. Nkeneye ndi kuva mu nzangera njyewe ndamu umurabanye ajyamira ku buriri izo zabaye njyewe nta kuntu nje umugore wanjije umutungo nuko nje umva nje niriwe nari kurambikaho ako niba ibintu nje koko kampamagara mudugudu, mpamagara mudugudu nje bino bintu nje no nabyanganira. Halo, ni mudugudu, njyewe nta wanjye mfite ikibazo. Njyewe mfite umugabo mu nzu yanjye. Ibyo kuvuga ngo natuyicana hasi mani ni hayi zanje, ubu ngubu narongoye nje namuze. Ariko ibyo byo kurongora, warongoye ibiki uwo karongorwa n'abazimu? Ariko ubwo wujuje inzu. Nje nta kuntu nje yandongera umugore nje ngindi ngatunjeje nje banarangorera nje naje yuko ko mudugudu ageze. Jewe nje ndamubeta umva wasohoka nje muzagera mu nzu ndamubeta umva. Bari mu nzu, bizi neza ko ari mu nzu. Barimo wahita mutungo nje sinavyemera nje amurongore amugire nje iwo nje sinavyemera nuko kuma nje sinavyemera mutungo nje sinavyemera nuko ako nje ndamucagagura nje ndamucagagura. No gutemana muri iki gihugu ntibikiba. Amurongore. Ntabwo ikibamwe. Waje ndongora n'umugore. Ahubwo dore kimwe gihari, abo bantu barihe? Niba umuntu akeneye ibibazo umuntu agira ute abijemo umenye. Waje ndongorera umugore. Aramurongoye. Amugire nje mfite geto yanje yandi mwambaritse bana, simwe mwambwiraga ngo nje nimvoma amazi menshi ngo ni iyanje no sinari ndananirwa gutura icana hasi. Akabazimu bateraga pe, kanje kureba uwo mukazana wemeye inyerezi, iyi nyerezi ibereye aho pe. Nje sinabyemera nje nje ndongorera umugore. Mwana wa. Emera cyane nje ndabona. Baradefoye ngo hano mu nzu ngo hafate ikigabo. Kirimo. Kinarimo. Kirimo kanje. Ariko si mudugudu. Kanje biriya bintu ndo nabyemera ngaho mudugudu nawe arimo. Harimo. Nako nawe yigumiye. Ariko tanaba hari nta kibazo mwana. Njewe nje nshaka kuvana bikemutse nanga namujana. Indari akanagahumahuma byose ewe data we, uyu mugore none si du bari kugira gute? Njyewe ngize amahirwe da, ntabwo nzongera kurwana nawe, ariko ujya isafuriya y'ibiryo yose nagenda ahahira mugore we. Gusohokana n'abaheze nje nibasohoke. Nibaze. Nje nibasohoke. Nibaze. Nje nibasohoke. Nibaze. Nje nibasohoke. Nibaze boka nimuze. Nimusohoke nako nje musanga mu wowe cagagura. Nibaze. Usigiye bavuze ngo bagiye gusohoka, basohoka. Mwasohoka shi, ntabwo muri kumva. Nibasohoke. Muri hejuru y'amategeko. Rwaga ari kurwanira na Rubyogo na bijya mu safuriya, reka turebe ko yazanye umukobwa mukuru ko batazanye umukobwa. Uriya ndagushobokana ndanagake, niyo yaba akuze agakura nk'igiti cakokotse ndago bakumvikana. Niba azanye umukobwa uzi ubwenge da bazabana. Ehe, uriya ninde uzamucisha mu mwuka? Kanje kureba pe. Niri harama. Witonze, ubwo baje reka nze umuntu agire arebe ukuntu yabigenza. Yemeye icyaha, yemeye icyaha. Wemeye icyaha ntabwo apfa. Ntabwo agipfuye ubwo yemeye ibyaha. Ndabeshya? Ntabwo agipfuye, reka tubige. Mana yanje, inzara igiye kumbohorera hano. Nari mfite mu mwanya wanje wabagira i Rusizi, afite indoki, aravuga ngo afite amafaranga yaguza n'akarere. Ahubwo wajye inama nzima yakwikubitayo ko mu mwanya wanje ndabizi amafaranga afite, yaravuze ngo yaguza n'akarere, nakubita akanguza akabanguje bitatu nkaba nigire kwirira inzara ndi muburire hano. Oya, njya kumugabo wanje, oya. Witonde. We, mwamuretse gakeya, mwiriho neza? Yego. Mbaye nga data. Ibi si bibaho. Uyu nguyu niwe wafashwe. Dore nguwo wafashwe. Egera hino turebe. N'uyu mubwa. N'uyu Uzi ukuntu bimeze? Bakamucagagura. Mumureke, mumureke, Hagarara, turi kujya hagarara, kubikora hagarara. Uretse twumvikane. gakeya, uretse Nakamucagagura. Ubu ngubu wemera gukwa? Wemera kumukwa? Ugiye kumukwa cyangwa utange Umutekano miliyoni buretse, 30. Urabyumva neza? Umva, buretse. Reka bino bintu, ntabwo kino kibazo coroshe. Kano gaseke kanjye ko kabaye iki? Kugira umuco kabuze itaka. Ngandirirwa ndi mu byanje kubera imirimo myinshi, amafaranga nsigaye. Narabajereje, narayobewe n'aho atuye. Bite wa mugabo mukuru yo? So, uzi amafaranga yanje? Amafaranga yawe nta faranga ngira. Kosha tagaje uramenye. None enjenyeri wambamagaye mu kibazo cawe, none wewe uri kubona ikibazo cawe twagikemura mu buryo wifuza gute? Nje ndakunda yandongorera umugore ngo je yicaremo n'umugore wanje mutugutu, nje tabindi bibagaho. Oya, ndibe. Je navuye mbandi w'umugore rero. Wamba amafaranga yanjye. Muri utuntu mwafata umuntu. Oya. Mumanje. Ukuri ngiye ntabwo nyagura. Jo, umuntu umugabo yagira Ifirigo zagenze gute? Uyu yakora imideli. Dore naka kaje gutuza. Iyo umuntu yafatiwe hamwe n'umugore mu nzu y'undi, aba agomba kwicara hamwe nawe tugakemura ibibazo nk'ubuyobozi. Ariko ni uwanje. Yego, ni uwawe, ikibazo tugiye kucigaho. Umva wa mugabo we, weho ko waje hano udasanzwe haza, waje gukora iki hano? Mbura mubwira wa mugabo we. Uyu mugabo andeba amafaranga ngo namugujije, none kumwishyuza ntashaka kunyishyura. Fini koko nibyo, uyu yakuguje amafaranga? Yangujije ariko ntabwo ngira. Yarakuguje ndagufite, warambwiye ngo uzaguhaguza n'umudugudu, nanjye nanjye kukwisunga ngo nguguze, ahubwo nawe urimo amadeni bagufasha. None se uzi ngo ubundi uzi ngo aho wakoraga, uzi ngo nahe harahe mbere? Guca leta yarahatesheje, yari arimo muri saka, amafaranga irahateza. Uyu nta mafaranga ni ukumubona guca hano gusa, ni igipagasa gitereye aho. Ngo yaravuze ngo azaguza n'umudugudu, ngo nagane batishe rwose ngo ntacyo. Ni igipagasa gitereye aho, nta mafaranga Asigara kigira. agendana n'ikofi. Umva mudugudu, nkurikije agaciro enjenyeri yari afite ku mugore we n'ukuntu yari mwiza, iki kigabo ngo ni jeje kikaja kumutungira ku buriri bwe, jewe rwose umwanzuro nafata ndingamutekano ni miliyoni 50, ubutari ubwo cyangwa byibura 45, nibwo enjenyeri yabona agaciro muri uyu mudugudu. Nkurikije nanjye byambaho, nawe byakubaho, n'undi uwo ari we wese. Ahubwo tugomba kubahana twihanikiriye, ni miliyoni 40. Wa mugabo, ko waje kunyishyura, wajuje kunzana. Uzi ko uburyo utanyishyura ubundi hano nahawe nyine. Nasura kurinda bavugagura amagambo menshi ngo bange ngo yaramuteje, ngo hano ni umupagasa. Niba yaramutejeje umupagasa, ni ibyawe se? Ariko rero mwana wanje rero, ati nkurikije ukuntu uno mugore yakuvungiye uri kumuzana, bivuga amafaranga gushaka.